Bana b'Imana nimuhumure. Tugeze kwa gatanu w'icyumweru cya 30 tariki 30 ukwakira 2020. Isomo rya mbere ni ryo mwero Paul Mutatifu yandikiye Abanyafilipi umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugeza kwa 11. Twebwe Paul na Timote abagaragu ba Yesu Kristu kubatagatifujwe bose muri Yesu Kristu ba Ifilipi hamwe n'abayobozi babo n'abadiakoni babo tubifurije neza n'amahoro biva ku Mana umubyeyi wacu no kuri Nyagasani Yesu Kristu. Shimira Imana yanjye igihe cyose mbibutse no mu masengesho yanjye yose buri gihe mbasabira mwese nishimye kubera uruhare mwagize mu kwamamaza inkuru nziza kuva ku munsi wa mbere kugeza ubu. Sinshidikanya rero ko Imana yabatangiyemo uwo murimo mwiza izanawukomeza kugeza ku munsi Yesu Kristu azaziraho. Ngibyo ibitekerezo mbafitiye mwese kandi koko birakwiye kuko mbahoza ku mutima mwebwe muhora mwifatanya nanjye mu neza yose Imana yangiriye haba ubundi mu buroko haba n'igihe twarwaniraga inkuru nziza ngo ikomere. Koko ndabakunda n'umutima wanjye wose wuzuye urukundo rwa Yesu Kristu. Imana ubwayo nyitanzeho umugabo. Icyo mbasaba rero ni uko urukundo rwanyu rwakomeza kwiyongera mu bwenge n'umumenyi bwose kugira ngo mushobore guhitamo ibitunganye, bityo muzabaziranenge n'indahemuka kugeza ku munsi wa Kristu, maze muzera imbuto z'ubutungane zituruka kuri Kristu zigahesha Imana ikuzo n'ishimwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni 111. Nyagasani habwe ikuzo n'ishimwe. Evangeli yanditswe na Luka umutwa 14 murongo wa mbere kugeza kwa gatandatu. Amagambo mu Evangeli ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe ku munsi w'isabato Yesu yinjira mu nzu y'umwe mu bafarizayo b'abanyacyubahiro kuhafungurira naho bakamugenzura. Imbere ye rero hakaba umuntu urwaye urushwima. Yesu araterura abwira abigishamategeko n'abafarizayi ati: ese biremewe gukiza umuntu ku isabato cyangwa se birabujijwe? Ariko baricecekera. Nuko Yesu aramwegera aramukiza maze aramusezerera. Arangije arababwira ati: ninde muri mwe utavana ako kanya umwana we waguye mu iriba cyangwa ikimasa cye kabone niyo haba ku munsi w'isabato? Nuko bawura icyo basubiza. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Bana b'Imana nimukomere. Imana iduhozaho ukuboko kwayo buri munsi ngo idukize. Amasomo y'uyu munsi aradushishikariza kugira neza buri munsi. Nyuma yuko Yesu akije umuntu wari urwaye urushwima ku isabato, ntibyashimishije abigishamategeko n'abafarizayi nk'abari bashinzwe iyobokamana no kubahiriza amategeko, cyane cyane amategeko y'isabato. Tujye gutangariza impuhwe za Yesu zitagira umupaka zigera kuri bose buri munsi, aho tujye kuzirikana ku nyito eshatu z'ibanze z'ijambo sabato. Inyito ya mbere, sabato ropo, umunsi w'ikiruhuko ku Bayahudi. Nta murimo bakoraga kubw'itegeko, ahubwo niho bayobokaga Imana bagateranira mu isengero bagakoza Imana, ukaba ari umunsi wo kuwa gatandatu. Inyito ya kabiri ni sabato y'abakristu, aho kuba kuwa gatandatu nk'abayahudi, abakristu bo sabato ni icyumweru, umunsi w'Imana, umunsi Yesu yazutseho, dore ko izuka rya Kristu ari ryo zingiro n'ishingiro ry'ukwemera kw'abakristu. Abakristu bategetswe kubahiriza neza uyu munsi w'icyumweru bagahagarika imirimo yose bari bamazemo iminsi 6 ubundi umunsi wa 7 bakayugurira Imana yonyine bakaruhuka basenga bakaruhukira muri Nyagasani kuko ni umunsi w'Imana, le jour du Seigneur. Inyito ya gatatu, le sabbat ou le dimanche c'est le jour du salut. Icyumweru ni umunsi w'impuhwe z'Imana, umunsi w'umukiro. None ngaho ngira mubyeyi, nuwuhe munsi umuntu adakeneho gukira kurya kubaho? Nuwuhe munsi muri 7 utari uw'Imana? Nuhe munsi muri 7 Imana igira akaruhuko ko gukiza abantu? Yesu ati: biremewe gukiza umuntu ku isabato cyangwa se birabujijwe? Ninde muntu muri mwe utavana ako kanya umwana we waguye mu iriba cyangwa ikimasa cye kabane n'ubwo haba hari ku munsi w'isabato? Bavandimwe, abahanga muri psikoloji bavuga ko ikiruhuko atari ukwicara ntacyo uri gukora, ahubwo ikiruhuko ni uguhindura imirimo wakoraga ukajya mu yindi, changement d'activité. Yesu we rero mugenga w'isabato araduha igisobanuro cy'isabato, aradushikariza gukora neza buri munsi nk'uko Imana impuhwe zayo zitugeraho buri munsi. Imana nta kiruhuko igira mu kutugira neza. Yesu ntatangirwa n'amategeko, ahubwo ikimushishikaje imbere ya byose ni impuhwe. Za mpuhwe zisesa urubanza, za mpuhwe zitazitirwa n'iminsi. Buri munsi nkeneye impuhwe za Yesu, buri munsi nkeneye ko Yesu ankiza urushwima, ngashobora kurya neza, ngashobora gusangira n'abandi, ngashobora gusangira na Yesu.
ntaremerewe muzabaze hose imana nta tamoro igira ntaje kimfabusa ku mana imana ihora ikora ihora itugira neza aho turi hose na Paulo mu isomo rya mbere araduha urugero rwiza rwo kutagira tamoro mu buzima kabane nubwo twaba turi mu magorwa ubwo Paulo yakomezaga abanyafilipi kandi yarari mu buroko ageza haga ariko agakomeza kuyoboka no kuyobora neza abandi ku mana agambira umukiro wabo ati nshimira Imana igihe cyose mbibutse no mu masengesho yanjye yose buri gihe mbasabira mwese nishimye kubera uruhare mwagize mu kwamamaza inkuru nziza kuva ku munsi wa mbere kugeza ubu amen aya magambo ya Paulo buri gihe igihe cyose guhera ku wa mbere kugeza ubu n'andi menshi yakoresheje atwibutsa kudahagarika kugira neza kutarambika kutadohoka kutirara gukora neza kandi cyane igihe cyose ugambira umukiro w'abandi ngiyo sabato kugira neza buri munsi le jour du salut ese wasanga nanye ndi mu basenga ku cyumweru gusa wasanga ndi mu bakristo wo ku cyumweru gusa nkagerageza kwishushanya neza ku cyumweru ngo ni umunsi w'Imana ariko indi minsi itandatu nkayiharira shitani nkayiharira kuvuga nabi gukora nabi kwishora mu ngeso mbi guhemukira abandi ngo bategereze icyumweru umunsi nzaba nitunganyije neza umunsi umwe umugabo witwa tegereza yari umunyabintu w'uruganda rwa bosi bosi yari yaramuhaye stock y'ibiribwa kugira ngo abakozi bose bakora muri urwo ruganda bajye bahahiraho ku giciro cyo hasi bityo bibafashe gutunganya neza imirimo nta nzara nta mihangayiko bafite tegereza rero abonye ko indi mishinga ye iri gupfapfana kubera abakozi bazaga buri munsi ngo abahe ibyo kurya aza gushyiraho umunsi umwe mu cyumweru wo ku cyumweru ngo abariho abashaka ibiryo bazajya baza kubifata ubwo indi minsi ku wa mbere kugeza kwa gatandatu hagira uza kumureba ngo umuhe ibiryo akamusubiza ati tegereza weekend undi ati ko ngiye kuburara se wampaye ibyo kurya ati tegereza weekend ubundi akigira muri gahunda ze nuko baza kumuhimba izina rya tegereza kuko ntawe yari guha service atari uwo munsi yemeje nyine umunsi wo kuwa gatatu tegereza yari yigiriye muri gahunda ze nuko umwana waza kugira gutya arakubagana acokoza insinga z'amashanyarazi umuriro uhita ufata inzu yose n'abana bari barimo nuko abaturanyi n'abahisi bahita bihutira kuzimya iyo nkongi y'umuriro ibintu bimwe byatangiye gushya ndetse n'abana bamwe batangiye gukonkoka bakomeretse nuko abajyana kwa muganga tegereza yumvise ibyago yagize ahita baduka bwangu asanga abana bari kwa muganga nuko abaturanyi baraza baramubaza bati none se twari gutegereza ku cyumweru tegereza n'isoni nyinshi yatekereza uko yicishije abantu inzara ngo bategereze weekend isoni ziramubumba yareba wowe hemukiraga ko aribo baje kumutabara bamuzimiriza inkongi araturikararira abashimira ubutwari bo bagize ko batamwituye inabi nuko asaba imbabazi ko atazongera kugera iminsi ku biribwa bandikiwe buri munsi tegereza we babyeyi ni kangahe bampishingano zo kwita ku bandi aho kugira ngo mbafashe mbagirire neza ahubwo ngatangira kubasahura kubagerera kubabwira nabi kwishyiraho anje amategeko y'igitugu ngakagatiza ese muganga agira ikiruhuko ashobora kugira umurwayi urembye ngo tegereza weekend abari huzagaruka cyangwa ngo ubwo nta bwishingizi ufite tuzakuvura undi munsi tegereza ese nta bantu babakene n'indushyi impfubyi n'abandi babaye baje bangana ngo mbafashe nk'abazirikira gukasi ngo tegereza nzaba ngufasha nzakubwira tegereza tuzareba ye baba we mubyeyi tegereza imbere y'umuntu ugiye gupfa koko urashaka kuzamurebera mumva mu rwobo muri prizo uzareba mugenzi wawe yapfuye muyobozi nta mategeko yishyiriyeho ngo wiyorohereze aho gufasha bushinzwe aho ukajya wifasha ukabarya n'imitsi yabo wikanyiriza abandi ukabarindagiza ngo tegereza weekend ngo nta service tuguha ngo tuboneka muri weekend gusa umuhanga ati ufite igihe agategereza igihe abata igihe nuko rero mu Kristo nawe ngwino twigane Yesu buri munsi udukiza akatugira neza buri munsi akadusaba natwe kugira neza abandi buri munsi gusenga neza buri munsi erega nta kiruko kiba mu gusenga nta kiruko kuba mu gukora neza ahubwo igihe cyose buri munsi ugire neza Yesu utube hafi buri munsi uduhe kugira neza amen Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.